Yewe, muraho? Karibu umugabo wawe. Umeze ute, chérie? Meze neza. Ntabwo watekamo? Oya, byahiye. Ndi kubona biri ku mashiga. Nuko nangize ngo udasanga byahoze. Eh, n'agatebe nicare hano hanze. Kunyakira sa kumbira rwangiraga urukundo no gufata n'isuka mu. Akira, nanze ukuremo izo nkweto mukize izo ngizo. Akira kumbi aha, reka jurabura urukundo uyu mugore wa yewe yewe, uyu mugore umaze asigaye arankundana nubwo uranamushakira agasuku ushaka. Mu murima byagenze ute se? Sha, byagenze neza kabisa, ariko ndashonje rero. Reka nze nguhibire. Gira. Wazamwa ukanyimpera wenda n'utuzi nkaba ndisomera. Reka nze nuguhe. Ujye ntabwo ukintekera amazi sha. Oya ya, nuko usanze yasize. Ibizi bibaga ari ibya cyane ibyo wagiye kudahara mu ntuza mu ndego. Ni ku mugezi. Ya, yemwe kapfuko. Yewe. Komera yewe bukungu. Komera bwana Rukundo we. Iwanyu mumeze neza? Iwacu turaho. Eh? Komera bwana Nsinzi. Komera. Eh? Ngaho turaho. Mumeze neza ariko? Ndashima. Iri zuba se mwuka byaramwe? Yego. Hey. Ari uko nta dufaranga shaho ko nyuze hepfo iriya kwa Mukandori nkasanga ubwabwo yahishije nyabo. Iwanyu isekera muregeze hehe se musore? Sekera sisekera nayo bwazuba tumereye nabi. Ah, ko si mundi muri Ewe, iri izuba zuba. izuba ni irya hose. Oh, nanjye nari nijijije nkana. Izuba ndi kuribona, watera ibishimbo se ukabitera muri iri vumbi. Yewe oya, ni amakosa mabi. N'amasaka byaranze umuntu. Ariko si ishingirira iwanyu bimeze bitera? Ah, Naje imisozi zose zose nsanga hose habaye ubutayu. Kureba Ntiwareba. ibibaya gusa si wakora Ni iki? ubutayu, ni ubutayu, ni ugusaba Imana ikaduha akavura. Imana rwose igira ibyo ikora. Iterambere ziri iterambere. Ah, ryose yeme, ziri yeme. rwanda. Nawe natunguwe ku muhanda hahoraga ari ku manywa. Maze nabonye ikoranabuhanga ryarageze ino, umuhanda wose ni amanywa, ntiwamenya ngo bwije, reka data. Rero kagahungu kanjye nako ejo bundi gaherutse kujya muri bya bintu by'amayutubi. Ah, numva babona amayutubi. Ndi kubibona, ndi kubibona. Gaherutse kubijyamo bakahaye nyina. Yewe. Barakishe. Ah, ejo bundi kari gupfuneza ngo. Ariko mwari mumeze neza. Oya, bana b'iki gihe siko bamaze gukuka, bose babaye ibikuke. Na twe ture kurusha iminsi ni ukubona bukeye. Sibi zo mpento de biranyuramo ra. Yewe yewe. Ariko bari abasaza basize hariya. N'abasaza arangiye ku kazi. Ntindize kugaruka mbasanze hano. Ahari bigeze bava hariya ra, baba bariye. Wapi, bahoze hariya. Genda ubakore baze dusangire. Muraho ye mukobwa. Komera mwana wa komera. Mukomere cyane. Muraho. Mwaza tukaja kurya. Ngo tugire dute? Kurya, ntabwo mushonje? Ativuga cyane ntotwumva. Amatwi si wa mukobwa. Mwaza tukaja Irwara se kurya. birwara. Hey! Shahu se uko tubona hano twese ntabwo twakwinjirira mu nzu yawe icyarimwe, birasaba ngo utware umwe muri twe. Oya, mwese mwaza nta kibazo. Bene ak'abakobwa bagifite umutima koko. Abakobwa burya bacahari. Ceceka, aba basigaye baraboneka hake. Uriya we sinzi iyo yavuye, ni Imana None yirwa. mperutse kunyura hariya mw'ibarabara epfiriya. Ntabwo abakobwa bisigaye biyambika ubusa baba bakikara. Ntabwo ari bose, Bambaye hari impe umutima. Usanga bambaye impenure. Impenure. Ngayo nguko sha. Ngayo, ngayo. Ariko uri kubona uyu mwana aracyari muzima. Afite Acyafite ubumuntu. umutima. Ubumuntu. Nese kubera iki mutazira rimwe mu nzu kurya? Wa mukobwa we, buriya rero hari ibintu utazi. Buriya nje ndi Bukungu, uyu ni Rukundo, uyu ni Nsinzi. Byagusaba kugira ngo ufatemo umwe abe ari we muja gusangira. Oya, umuco Oh, nyarwanda. nibyo, ni nako bimeze. Noya niko Umuco bimeze. Okay, ngaho ndaje ndebe uwo Umuco ntwara. nyarwanda. Nta kibazo ye Umuco mukobwa. nyarwanda. Aho mpuye n'uruva gusenya. Bigenze ute se kandi? Ngo bose ngo ntabwo baza nyine ngo muhitemo umwe, ngo ni hari Rukundo, Bukungu na Nsinzi. Ariko ntabwo uzi gutekereza mwe. Abagore tuzajya turibwa buri gihe turabigisha gutekereza. Genda uzane Bukungu. Uretse bose ahubwo nkaba. Nta, genda uzane Bukungu. Okay, ngaho mwe ubwo mwanze ko mwese tujyana, ngiye gutwara Rukundo azaje. Haguruka neza mwa, menya ko Aba akabaraga. Ariko rero haguruka. Muze wambwiye kandi ntimurazana, kandi nkaba mbona badukurikiye nukurikiye. Umukobwa wanjye rero wahisemo neza, Rukundo na Bukungu na Nsinzi turagendana. Niyo mpamvu rero jewe Rukundo ntakwinjira Niyo mu nzu. mpamvu Wahisemo neza cyane rwose. Iyo uza guhitamo uyu Nsinzi, Nsinzi yari kuza wenyine. Wahitamo uyu Bukungu, Bukungu nawe akaza wenyine. Ariko njyewe Rukundo sinjya ngenda njyenyine. Niyo mpamvu uri kubona Nsinzi na Bukungu tuzanye, niyo mpamvu. Oh, urakoze muze. Nuko Kandi ni rero. byiza cyane, ngaho muze tujyane. Yego rata ye mukobwa. Bafite umutima muzima. Oyo mutima w'abakobwa. Aho tumeze nka tumwe tubajya hepfo mwe Urira barabara. neza sha wa muhungu we. Kubona baje. Enda sha. Muza mutamire. Muza mutamire.